أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد tudatinze rero turatangira ikiganiro batubwiye ngo tuvuge ku gaciro k'umugore muri Islam. Akenshi burya ikintu gifasha abantu gusobanukirwa ikintu, akenshi iyo ubanje mu mateka, iyo uvuga ubutwari bw'abagabo, uvuga abagabo babaye intwari, abagabo bagiye bakora imirimo y'indashyikirwa kuri ubu muri ubu buzima. Mu kanya rero nahoze ntoranya imwe mu mirongo iganira ku bagore babaye intangarugero, ndetse mvuge ko baba baragize n'urwego ruruta n'urw'abagabo. Allah subhanahu wa ta'ala, abo bagore mbanze mvuga amazina yabo. Dufite abagore Imana ishimagiza muri Korani, duhereye kuri Maryam nyina wa Nabi Isa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, reka wumva amagambo yamubwiye ayabwira Maryam muri aya 42 muri surati Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala amubwira ati: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa idh qalatil malaikatu ya Maryam إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Aya ni amagambo akomeye cyane abagabo Allah yayabwiye ni bake cyane. Malayika yahagaze imbere ya Maryam arambwira ati: yewe Maryam, Imana yagutoranyije, Imana yagutoranyije irakweza ikugira imbonera mu bagore bose bo ku isi. Ikugira imbonera mu bagore bose bo ku isi. Akomeza amuganira amubwira ati: ya Maryam, ikunuti li rabbiki, yewe Maryam, jya utinya Imana yawe, wicishe bugufi, wasjudi, ujye uhora ukora sijida, warka imarake, ujye wunama hamwe n'abunamira Imana. Allah kubera uburemere bw'iyo nkuru yabwiye Rasul sallallahu alayhi wasallam ati: dhalika min amba'il ghaib nuhihi ilayka wa ma kunta ladayhim idh yalqawna aqlamahum ayyuhum yakful maryam wa ma kunta ladayhim idh yahtasimun. Allah subhanahu wa ta'ala arabwira Rasul sallallahu alayhi wasallam, amubwira ati: igihe Maryam yavukaga, aya makuru tuguhaye ni amakuru y'inkuru zihishe, min amba'il ghaib, inkuru zihishe ziva mu ijuru. Nuhi ilayka, tuguhaye wowe, ma kunta ladayhim, ntiwari uhari ngo urebe ukuntu abantu bakoze tombora yo kugira ngo bajye kurera Maryam, bose bakazana amakaramu yabo bakayashyiraho bakiyandikisha, buri wese ashaka kujya kurera, ajya ashaka kujya kurera Maryam. Ahubwo abakristu bararangara nibura Maryam iyo aza kuba ari we bise umwana w'Imana, kuko nyina mbere yo kumubyara yakoze niya, aravuga ati: Mana, ndagusaba uzampa umwana uzagukorera abe umukozi w'umusigiti wawe. Ubuzima bwe bwose azaba umukozi w'urusengero, azajya akora imirimo y'urusengero, nanjye azaba ariyo mpano nzaba mpaye Allah subhanahu wa ta'ala. Umubyeyi agiye kubyara, agiye kubona abona abyaye umukobwa, avuga ati: ya Rabbi, jye ushaka umukozi ujya gukora mu musigiti, numva ko ushaka umuhungu se. N'abantu benshi ntibibeshye ko kugira ngo ugire umwana ufite agaciro ari uko ubyara umuhungu, ariko Allah subhanahu wa ta'ala yamuhaye umukobwa kandi ufite agaciro karuta k'abahungu. Maryam yavutse, nyina yaramutwaye amutereka ku musigiti, avuga ati: uyu mwana ntabwo turi bubone umwanya wo gusoma imirongo myinshi, abari bubishobore baze kugaruka muri surati Maryam bahere ku isura ya 10 kuri aya 16.
uburyo nyina yamusamye n'uburyo yamubyaye amaze kumubyara mujyana ku musigiti. Intumwa y'Imana Zakariya alayhi salam nawe ntabwo yagombaga kugena ugiye kurera noneho uwo twakwita umwana w'Imana. Nyina yamubyaye kandi abisha mudepoza ati umwana namuhaye umunyezi Mungu kuva namusama kandi nasezeranye ko azakora imirimo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu bose bakora tombora bari aho abakire abamenyi abantu bose mu nzego zose bakora irushanwa ryo kugira ngo bajye kurera Mariya. Ariko ku bushake bwa Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo bamureze, tombora zose ntabwo zafashe, byabaye ngombwa ko ajya kurerwa n'ubundi n'umukozi wa Allah subhanahu wa ta'ala ariwe muhanuzi Zakariya alayhi salam. Zakariya mujyaniwe amushakira icyumba amuha ahantu ho gukorera ibada, nyine urumva agaciro afahawe n'uwariwe, amushyira muri cya cyumba icyo Mariyamu yakoraga, yakoraga ibada akanakora imirimo y'urusengero rwa Allah subhanahu wa ta'ala. Noneho bakaza kumusura. Mariyamu yagize baraka ku buryo Allah yamuhaye ibyo atari yahaye Zakariya ariwe muhanuzi. Nuvuga ngo Zakariya yinjiye mu cyumba kwa Mariyamu asanga arimo ararya imbuto zo mu gihe zitari muri iyo sezon. Sanga imbuto zigifite amakashi, zigifite amakakama nshyashya. Aramubaza ati ya Mariyamu anna laki hadha, ati Mariyamu aya mafunguro yakuye? Aramubwira ati aya mafunguro ava muri aljana. Wallahi malayika aramugemuriraga. Zakariya nawe ahita atahura yuko abamarayika bagemuriye Mariyamu bakiri aho ngaho, nawe araprofita kuko yari yarabuze urubyaro, nawe aravuga tuwagendera kuri uyu mutagatifu w'Imana nanjye narubona. Ahita acangamuka nawe arayisoma idua ye, idua yasomye iri muri surati Anbiya kuri aya 89 n'iya 90, nawe ahita abwira Imana ati Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, timana yanjye ndagusaba yuko utazangira inciki kandi ari wowe utanga umuryango. Kuri aya 90 Allah aramubwira ati fastajabna lahu, ubusabe bwe twahise tubwemera, wabasharnahu biyahya, tumuha inkuru yuko nawe azabyara umwana akazitwa Yahya. Urumva agaciro k'uyu muntu. Mariya si umugore, Mariya ni umugore. Buriya rero kimwe nawe, kimwe n'abandi bagore, no mu bagore dufite harimo abandi bagore bashobora kuba bakora imirimo y'indashyikirwa, kuko niba Allah subhanahu wa ta'ala yarabashyiriyeho umugore w'icyitegererezo mu iyobokamana, ngaho utekereza umuhanuzi w'Imana araza kubaza umuntu ati bigubikuye he? Bwa mbere umuhanuzi niwe wagombye kuba ari hejuru abizi, ariko ni ukuvuga ngo Allah yamaze kumubwira ati wowe Imana yaragutunganyije, irakweza, iragusukura. Uwo ni Mariyamu. Kubera ko imirimo iminota itari butwemerere hose turagenda duhushura, nanone Allah subhanahu wa ta'ala atwereka abagore muri surati Tahrim kuri aya 12, kuri aya 11 yabanje kuvuga abagore babiri, hanyuma kuri 12 Allah avuga abagore beza. Aravuga ati wadaraba Allahu matalan lilladina amanu, Imana yahaye abemera. Yatanze urugero ubwo yatubwiraga ngo tujye kubigiraho twese abagore n'abagabo tujye kwigira kuri abo bagore. Allah yatanze urugero rw'abagore babemera, abagore babemera. Yatanze urugero bwa mbere kuri Asiya. Asiya yari umugore wa Firawo. Firawo na mwese murabizi ibikorwa bye. Mbanza iyo hatanzwe urugero rw'abantu babi babayeho, Firawo naza mu ba mbere. Noneho Allah subhanahu wa ta'ala
atubwira rero ibikorwa byakozwe n'abo bagore. Allah aravuga ati wadaraballahu matalan lilladina amanu. Allah yaduhaye urugero kubemera. Imra'ata fir'aun yaduhaye urugero mu bantu babemera babayeho, yaduhaye urugero ku mugore wa fir'aun. Urumva uwo muntu asanzwe? Ibaze fir'aun yabaye imyaka ingahe? Uyu munsi turacyamuvuga kandi ntituzi imyaka yabayeho. Asiya ntiyari umugore se? None bimubujije kuba Imana yaratubwiye ngo tujye tumureberaho kandi atubere icyitegererezo. Imrata fir'aun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Igihe yabwiraga Allah subhanahu wa ta'ala ati Mana yanjye ndagusaba kunyubakira inzu mu ijuru ryawe. Wanajini min fir'auna wa amalihi, unkize fir'auni n'ibikorwa bye bibi. Wanajini min alqawmi adh-dhalimin, undinde nanone unkize abantu b'abanyamahugu. Asiya ari mu bagore bababajwe cyane kubera Allah subhanahu wa ta'ala. Zimwe muri riwaya Firauna amaze kumenya ko Asiya ari umwemera, ese bapfuye iki? Ni ukuvuga ngo Firauna yapinganye na Musa na Haruna, kuko Firauna yaravuze ati biriya Musa akora byo kuzana inkoni igahinduka inzoka agashyira ukuboko hano yagira gutya cyararikaka, ati biriya ni uburozi, ati giye munshakira abarozi bo muri uyu mujyi njyewe nzajya gupingana na Musa na Haruna. Igihe kiragera bajya gupingana, bagiye gupingana bahageze Musa asaba Imana ati ya Rabbi nkora iki? Abaruzi bajugunya hasi ibirozi bihinduka ibiyoka bihinduka ibisimba biteye ubwoba by'amashitani n'ibiki? Imana iramubaza iti ma biyaminika ya Musa, amubwira ati Musa mu kuboko kwawe harimo iki? Amubwira ati mu kuboko kwanjye harimo inkoni. Amubwira ati yijugunye hasi, havamo inzoka nini cyane yamiraguye byanyu. Noneho amaze gutsindwa, Asiya aho yari ari mu rugo yari ategereje koko gupima imbaraga z'Imana n'iza Firauni, nicyo yashakaga kureba. Arangije abaza bagiyeyo ati hatsinze ne? Aramubwira bati hatsinze Musa na Haruna. Ahita atangaza ati kuva none nemeye Imana ya Musa na Haruna. Firauni yikubise hasi arahwera mbere y'uko yarabizi. Yari azi ko nasi yabizi ko Firauni ari Imana. Kwanza banavuga ko imyaka yose babanye na Firauni yari atararyamana nawe. Cya Firauni cyatangiraga gukorakora kamubaza ati si bigeze ubona Imana iryamana n'ibiremwa byayo koko? Kiki koko nari nibagiwe? Koko nari nibagiwe imyaka yose uko ashatse kumukora akamubwira ati wallahi Imana koko Imana kabisa, wigeze ubona Imana irongora? Agahita abireka. Noneho bibaye kuri uwo munsi aho Firauni yazanzamukiye yamuhaye ibihano byose bishoboka. Yaravuze ati kwanza mubanze mu mugari cye hariya ku zuba, izuba ryo mu bihugu by'Abarabu ntabwo ari nk'iri, uwari gushyiraho bahita upfa. Bakakanya bagushyira kuri dogere 50 cyangwa zirenze. Kera nkibayo najyaga mbona na 57, amazi ya 57 ntiwakoramo ababira. Ati mubanze mu mugari cye hariya ku zuba, hanyuma mushake urutare mube muri umugeretse ku gatuza, rutare ruremereye cyane, hanyuma mbe ntekereza icyo ndi bumukore. Asiya bamugarika hari kuri iryo zuba, bazana urutare runini cyane barugarika ku gatuza ku gatuza ke. Ibaza gatuza k'umugore gutereka urutare ruremereye agira ngo akunda ahakana avuga ati mbabarira. Ariko we igihe yavuga ukoraga biriya yarebaga gutya mu kirere, marayika akamukingurira akamubwira ati meruke dore aho uzashyikira ngaha. Nibwo yavugaga ati rabbi ibni li indaka baytan fil janna, ati Mana yanjye nyubakira inzu mu ijuru, kandi unkize ibihano by'uyu Firauna, unkize n'ibihano by'aba bantu b'abanyamahugu. Aba banyica ntabwo bazi icyo bangirira. Bwa nyuma yamurangije bamutaniyemo kane, ni ukuvuga ngo bashinze ibiti bine
akaguru kamwe bagashyira ku giti akandi ku giti akaboko ku giti bose abategeka gukatira rimwe bamutangira mu buryo niko rupfuwahise yapfuye imyaka tutazi Allah aracyatubwira ati muzafata urugero rwanyu mwebwe abemera b'abagore n'abagabo muzafata urugero kuri Asiya umugore wa Firawo uwo ni umugore wa kabiri ntabwo ushobora kuvuga ngo umugore muri Islam ntagagira agaciro atagira agaciro izi aya zaba ziri muri Qur'an izo ni impfu za gitwari abapfuye gutyo babaye intwari zikomeye ndetse babaye n'indashyikirwa ndaza kubabwira icyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabavuzeho hanyuma kuri aya 12 nanone hagarutse Maria Allah aratubwiye ngo nanone abemera mufate urugero kuri Maria wa Maryam binti Imran na Maryam umukobwa wa Imran allati ahsanat farjaha we wacunze ubwambure bwe fanafakhna fihi min ruhina tugahuhamo roho yacu cyangwa umwuka wacu wasaddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin hanyuma akemera amagambo y'Imana yari mubwiye akemera n'ibitabo bya Allah subhanahu wa ta'ala kandi akaba yari mu bemera Imana igihe ntabwo kiri butwemerere twari gusubira inyuma tugasoma aya za Maryam n'ikiganiro Maryam yagiranye na malayika Jibril igihe yamuzaniraga inkuru y'uko agiye kubyara umwana bagiranye ikiganiro gikomeye cyane ariko Jibril ntabwo yamuhaye iriya nda Maryam atabyemeye yarabimwigishije kugeza ubwo abyemera baza aravuga ati niba ari Imana ibitegetse ngaho kora icyo Imana yakoherereje bamwe bavuga ko yamuturije mu bwambure bwe abandi bavuga ngo yapurije mu mufuka we hanyuma inda icaho zica n'ubundi icyo ni ikindi ariko icyo nari ngamije kwerekana nuko Islam idapfobya abagore abadan ahubwo abagore dukwiriye gupfobya birumvikana ku kindi kiganiro noneho turi bubashwanyamize bumirwa ariko ababintangarugero bo ntaho twabihungira ngaho dufata urugero ku mugore wa Rasul sallallahu alayhi wa sallam Khadija Rasul sallallahu alayhi wa sallam no mu bagore bose yatunze yaganiraga n'abakababwira ati nta mugore nka Khadija wabaho ikintu cya mbere Khadija niwe wafashije Rasul sallallahu alayhi wa sallam mu ntangiriro akoresheje umutungo we mwese ngira ngo murabizi ko Rasul sallallahu alayhi wa sallam yari umukozi wa Khadija yabanje kuba umukozi we ngaho ibaze abaye bose b'intumwa y'Imana hanyuma nuragize uvuge ngo abagore hari abagore bandi tudashobora kwishyikiraho Rasul sallallahu alayhi wa sallam amaze kumushaka Khadija yagumye mu rugo amwigurira umutungo bivuga ngo ibikorwa byinshi Rasul sallallahu alayhi wa sallam yakoze yabikoraga mu mutungo wanjye umutungo wa Khadija tekereza Khadija yamubaye hafi bwa mbere igihe yazaga yamanukiwe na Qur'ani yaje atitira yacanganyikiwe afite ibibazo byinshi ageze mu nzu yaje avuga ngo dafiruni ni muntu wikire ndapfuye ni muntu wikire ikubita hasi yagiye aratwikira uko yagiye agarura ubwenge gake gake Khadija aramwegera amubaza ikibazo yahuye nacyo ese ikibazo wahuye nacyo ni ikihe mugabo wanjye oya ndeka aramwinginga kugeza ubwo yaje kumubwira amubwira ati abagiye Maka barahazi kuri Jabal Nur Jabal Nur ni umusozi muremure ariko ufitemo ubuvumo indani aramubwira ati rero igihe narindi muri Jabal Nur nagiye kubona mbona umuntu w'umugabo araje ahita nshakira mu ijosi arambwira ati Muhammad soma undi ati ntabwo njyewe nzi gusoma ubwo yamuteraga ubwoba ariko utekereza kuba uri ahantu utabonye umuntu aho aturutse ugashize ukuri ku munigo ntabwo byoroshye ati soma undi ati ntabwo mbizi ntabwo nzi gusoma soma undi ati kandi uko abivuga nikanamutera ubwoba amutigiza
arangije ku munota wa nyuma aramwigisha arambwira ati ikra bismi rabbikal ladhi khalaq soma ku izina ry'imana yawe yaremye khalaqal insana min alaq yaremye umuntu imukuye mu gipande cy'inyama n'amaraso mbese isura ntabwo nshaka kuyisoma yose ngirangire nge ndashaka kwerekana uruhare rwa Khadija yagiza Khadija amaze kumva ayo magambo aravuga ati reka nje kubaza yari afite niba yari se wabo ariko icyangombwa yari mwene wabo ariko yari afite ilmu mu gitabo cy'abayahudi yitwa Warakata bin Nawfal ajya kwa Warakata bin Nawfal aramubwira ati ni ukuri nkamwe mwasomye ibitabo by'Imana mwize n'iby'ubuhanuzi umugabo wanjye yahuye nibi yaraje mu buvumo hanyuma haza umuntu aramuniga ahita amubwira ati hadha rasulu li hadhihi al-umma aramubwira ati icyo ibyo bimenyetse umbwiye niba koko byamubayeho uwo niwe ntumwa yiyi umma ikurikiyeho ni nayo ntumwa ya nyuma ati nimba nkiriho nzamukurikira bigaragara ko nawe Warakata bin Nawfal nawe yashahigire ko rasulu sallallahu alaihi wasallam ari intumwa y'ukuri Khadija garuka yishimye cyane noneho yegera Rasul sallallahu alaihi wasallam aramuhumuriza amuba hafi bikomeye cyane aba hafi wibuke yuko abakurayishi b'imaka bamubaniye nabi cyane Rasul sallallahu alaihi wasallam ariko agira umugore witwa umugore w'icyuma umugore udatatarika umujyanama mwiza yagira ubwo bakambwira ati humura mugabo wanjye ntacyo uzaba humura Rasul sallallahu alaihi wasallam iyo yavugaga Khadija yumvaga ku isi nta wundi mugore wabayeho nkawe kandi byumvikane yamushatse akuze Khadija yarafite imyaka 40 yarafite imyaka 40 yari uwo mu kinyarwanda bita umusumbakazi yarabyaranye n'abandi bagabo cyangwa n'undi mugabo wenda si benshi amuruta ariko aramubungabunga umwaka Khadija yapfuyemo ku gaciro yarafitiye n'akamaro yarafitiye Rasul sallallahu alaihi wasallam wispizi na mu mateka buri ubajije buri muntu wese wize sira yakubwira uwo mwaka uko witwa hari umuntu watubwira ukuntu uwo mwaka witwa kuko umwaka Khadija yapfuyemo ni nawo mwaka Abu Talib yaguye yapfuyemo bivuga ngo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yarahungabanye cyane uwo mwaka witwa ngo iki wiswe amul huzni umwaka w'agahinda wiswe umwaka w'agahinda kuko agahinda Rasul sallallahu alaihi wasallam yagize yabuze Khadija yabuze na se wabo niko gahinda ke kanditswe mu mateka kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala amukomeze amukize ku gahinda yaragize mpaka byabaye ngombwa niyo mpamvu habaye urugendo rwa Isra wa Mi'raj Allah aramujyana kugira ngo abashe kumusana ni ukuvuga ngo Khadija ni indashyikirwa muri aba bagore bacu Rasul sallallahu alaihi wasallam aza kuvuga kuri aba bagore bane aravuga ngo kamula kathiru min ar-rijal wa arba'atu min an-nisa aravuga ati ntungane mu bagabo ni nyinshi ariko intungane mu bagore nenye intungane mu bagabo ni nyinshi ubwo byumvikane intumwa zose zarabagabo abahanuzi bose barabagabo nta muhanuzi w'umugore wabayeho atariko mu bagore hatunganye abagore bane muri abo bagore bane avuga Maryam avuga Asia avuga Khadija avuga Fatima wenda no kuri Fatima namubabwiraho gatoya Rasul sallallahu alaihi wasallam yajyaga avuga ati Fatima yamwitaga ngo ni faldat kabdi ubundi kabadi mu cyarabu kabadi ni umwijima ahari abantu benshi bagira inyama bubaha ati Fatima ni umwijima wavuye ku mwijima wanjye Fatima n'umwijima wavuye ku mwijima wanjye mpaka n'igihe yamushyingiraga Ali ibn Abi Talib yamumugenzuragaho apana kumukoresha uko yishakiye
kimwe mu byo yamumugenzuragaho amumushingiye kuko yamushingiye ku nkwano z'ideni yamusabye ibintu bibiri aramubwira ati cya mbere ngushingiye umwana wanjye nkunda cyane icya mbere ngusabye ntumurongore ntacyo umuhaye cyo bita sadaka mbere yuko umurongora ntibibe kurwana ntibibe impaka ubanze ushake icyo umuha anyurwe ubashe kumurongora icyo ni kimwe icya kabiri aramubwira ati ndagusabye ngushingiye umwana wanjye ariko ntuzamuharike uzabane nawe gusa kubera ko n'umuharika azababara kandi nababara nanjye nzababara Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arabyemera rimwe amaze kumushyingira Rasul sallallahu alayhi wa sallam akajya abona Fatuma yarahungabanye yarananutse atishimye aramuhamagara ati mukobwa wanjye ubwo inumbwire ni ikihe kibazo aramwinginga ku buryo yamubwiye ibanga rye amubwira ati uyu mugabo arakaze cyane uyu mugabo mu mabanga y'urugo aranzengereza cyane Rasul sallallahu alayhi wa sallam abibuza Ali muri hikima aramubwira ati umugabo wawe naza uze kumubwira ngo ndabashaka muze mu rugo bajyayo musaza yabahamagaye bageze mu rugo Rasul sallallahu alayhi wa sallam afata amagirasi abiri cyangwa se ibikombe bibiri cyangwa se tubyite gutyo tureka tubigeranye n'ibirahuri afata ibirahuri bibiri abyuzuza amata arabisendereza arababwira ati rero we fata icyawe nawe fata icyawe mugende murinde mugera mu rugo aya mata atamenetse birasendereye mugende murinde mugera mu rugo aya mata atamenetse nimugera iwanyu aba aribwo muyanywa ubwo urumva yaragenda gate yagendaga gahoro gahoro undi nawe yatahuye ngo eba na si ntambara ni buhoro buhoro ntabwo ari imirwano si ukuvuna si ugutesha umuntu umwanya si no kumutera ubwoba na buhoro buhoro ushobora kugera ku ngingo yawe kandi ukagera kuri gahunda yawe Ali ahita amenya ko atari ngombwa kurenza cyangwa se kwiyemera nk'uko yiyemera n'abasore bari hano batarabimenya bazi ko ari intambara kandi ubundi imirimo ntikorwa n'intambara ahubwo ikorwa n'ubunararibonye muri yo bivuga ngo Rasul sallallahu alayhi wa sallam yakundaga Fatima cyane yageze araza namubwira ati ya Rasulallah ko mvunika mu rugo Rasul sallallahu alayhi wa sallam yamuhaye umukozi yafata umukozi aramubwira ati genda ujye umufasha imirimo aragenda arayimufasha amwigisha ni dua aramubwira ati nuzajya wumva wananiwe ujye ugenda ukora tasbihi Allah azajya akorohereza bivuga ngo yamubaga hafi ujye ukora imirimo uri subhanallah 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 la ilaha illallah Allah azajya akorohereza hanyuma nujya no kuryama uzajya ubanza ukore tasbihi inshuro 33 benshi wenda barabyiga mu mashuri ariko ntibari bazi impamvu ujye ubanza ukore tasbihi inshuro 33 ukore alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 urangirize kuri la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir insha Allah Allah azajya gukiza umuruho wose ufite mu mubiri ongeraho n'ikindi noneho Rasul sallallahu alayhi wasallam agiye gupfa yaricaye gutya reba Fatima aramuhamagara mu bantu n'abasahaba bahari bose aramubwira ati Fatima ngwino hano aramwongorera aramwongorera Fatima muzindura rarira cyane yaramubwiye ati ubu ngubu ndagiye rero igihe cyanjye cyo gupfa kirageze ariko uzihangana byumvikana ngo no mu gupfa yumvaga nta wundi uzababara atari Fatima nyine
Fatuma ararira cyane avuze induru arangije ngera aramuhamagara ati ngwino hano ati ngwino ariko bisakuze amwongorera mu gutwi aramubwira ati nimara gupfa uzankurikira nyuma y'amezi atandatu kandi shimire yuko uzaba uri mu batware kazi mu bagore bazaba muri aljana. Fatuma arishima. None bavandimwe banjye bayisilamu bayisilamu kazi, dufashe wenda uru rugero rutoya kuri aba bagore, Mariam n'umugore, ibyo yakoze nawe kuri baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala, nawe Imana yagukoresha ibisa nkabyo cyangwa igukoresha n'ibindi bikorwa bisa nkabyo. Ntabwo rero kuba umwisira kuba umugore muri Islam ntagaru kuba udafite agaciro. None se ubu ngubu Shabani wa mupima Nasiya, Imana haraho yanyanditse ngo nuko ndizamagabo. Shabani wa mupima na Mariam, wa mupima na Khadija. Bivuga ngo rero abagore muri Islam n'amategeko amasaha atangiye kutufata, n'amategeko akomeye bamwe na bamwe mu bagore batemera kandi ari sadaka ya Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye. Haracyari akanya ni saa sita n'iminota icumi, kandi wenda barasari na 40, abantu bareke kunyanyagira wenda dusoze ikiganiro neza. Nashakaga gutanga zimwe mu ngero Imana subhanahu wa ta'ala yategetse abagabo. Rimwe umugabo umwe yararakaye arwana n'umugore we, akora bimwe byo bita kumudiha koko. Aramudiha sawa sawa, aramwumvisha. Umugore ajya kwa Rasul sallallahu alayhi wa sallam araza aravuga ati reba ukuntu kanaka ngize. Rasul sallallahu alayhi wa sallam arategeka ati uwo mugabo mugende mumuzane. Igihe abasahaba bari mu nzira bajya kumuzana, ahita hamanuka aya 34 muri surati Nisa. Allah aravuga ati arijalu qawwamuna ala nisa, abagabo bafite uburenganzira bwo gukosora abagore babo. Al qawwam, umugabo n'umugore ntabwo banganya ubuyobozi, ntibanaringaniye. Oya, ahubwo umugabo ni umutegetsi ku mugore, kuko Imana yatanze impamvu ebyiri bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kubera ukuntu Imana yabarutanishije mu mubiri. Urabona uriya musaza wicaye hariya Abdalla, buriya ashobora kuba akambakamba 70, ariko uwo mugore wa 70 warebaho, ariko buri wese aracyarongora inkumi. Aracyaziri bafite amaso. Ikindi buriya no ku myubakire y'umubiri ntiwakwitwaza ngo uri umusore uri inkumi, ntabwo wakoraho. Agufasha akaboko yakavuna aho yafata yahavuna. Bivuga ngo bimafadalallahu ba'dukum ala ba'd, kubera ukuntu Imana yabasumbanishije mu ndemo. Abagabo Imana yabahaye imbaraga nyinshi, ibaha umubiri ukomeye, uburemere bw'amagufa mudafite, ibaha ibintu byinshi cyane. Kwanza n'ubwonko mbanza batabunganya, n'abasiyantifike batubwira ko n'imitima itangana, umugore ungana kose bafite agatima gatoya cyane, n'imitima ntingana, n'ubwonko ntibungana. N'abasiyantifike batubwira yuko n'amahormone abagize ntangana. Ni nayo mpamvu abagore basabwa guhora batwikiriye umubiri wose. Ni ukuvuga ngo ibintu by'amareyosoreye n'ibiki n'ibiki bishobora kwangiza uruhu rwabo. Imana ntabwo yabanganyishije. Icyo si kimwe. Icya kabiri, wabima anfaku, no kubera imitungo yabo babatanzeho. Iyo umugore n'umugabo bateretana n'indi utanga, umugabo ni utanga ukwaje gusura akazana amavuta, ukwaje kuzura akazana telefoni, ukwaje gusura ebana niyabuze n'icyo azana w'umukene, ebana ntabura na bombo. Abaje gutereta yiyemeye. Kandi iyo bari kumwe babiri, umwumva uri bukore mu mufuka bari umugabo, simbizi niba ari umugore ukoramo. Uko yabakize kose uragura. Wabima anfaku, nibo batanga imitungo yabo. Icya kabiri no mu gukwa,
abagabo batanga imitungo gatatu. Icyambere atanga umutungo atereta, iya tereta afite uko yirarira akagira utwo atanga. Icya kabiri atanga umutungo we iyo bamuciye inkwano. Allah, ariko wallahi zisigaye zihenze. Hari amakwe njyamo ngo bishyuye amadolari 200,000 sinzi amayeri 1,500. Subhanallah, abasore bakiri aha ntimukirongoye, twe rwacitse twambutse poleni kabisa. Ariko iyo umuciye arayatanga, iriya mu Barabu bo barabanza bakanakuzengereza. Abagore bacu ntabwo tubaha agaciro nk'ako babaha. Uzi kugira ngo mu Barabu uzajye kubona umukobwa w'umuntu, wallahi ubugenze, kandi ugenze imyaka myinshi uhakwa. Igihe kikazagera bagakubwira ati si ubwo ngubwo nzajya kubibwira gute shangazi. Ubwo shangazi ni ugutumiza imodoka imwe hatari y'umuryango, benzi y'indage yavanuye muri Afurika y'Epfo, y'indage kabisa iguze miliyoni nyinshi, mukayishyira shangazi kugira ngo banze yumve ikibazo cyawe. Shangazi akayakira akayibika, ataha uzi ukuntu tugira babu ugira amahane. Babu wagenda muri rimzini ibimubwira na garama kabya nkuru, bakazagira igihe cyo kujya kubibwira babu na rimzine n'ibintu byinshi cyane. None akavuga ati musengeweho nzajya njya ku ishuri, nzajya njya hanaha. Akamubwira ati hitamo, arakubwira ati gendezane BMW itukura wazane y'umuhondo ukayisiga ukajya kuzana n'itukura, taguma aho ngaho nase ukamuha. Noneho uzi ku munota wa nyuma kugira ngo bakwemerere ko noneho bya bindi bakubwira ngo ugiye kuvuga ngo yego. Abakobwa ni bazi kumbwira warabitekereje nanjye nzakubwira, bawihanganye nzakubwira. Ibyo byose ubitanga bikiri muri nzakubwira, uhakwa gusa. Icyanyuma wallahi Abarabu bahagarika umukobwa hariya bakamugabanyaho imyenda. Kera bajyaga babambika ubusa buri buri, bakakubwira ngo ngaho mwambike, ntiwemereye kumwambika munsi y'ibiro 7 bya zahabu. Ibiro 7 bya zahabu ukamwambika, ukava ku maguru ugashyira ku mano, ukazamura ugashyirayo ibyo mu ntege, ugashyiramo ukibuno, ugashyira umukufu wa zahabu nganuku, ugashyira mu ijosi, ugashyira ku matwi, ugashyira ku maboko. Ibiro 7 ku buryo umwara bashyingira umukobwa we agahita asezera ku bukene. Niba rero Imana yarababwiraga ngo wabima anfaku, ubwo hari ugiye kubaza ngo naba bubu batubonere ubusa koko? Ngo njye ibyo byose ntabyo nabonye, buriya byatewe nawe warabibonye iyo wihagararaho gusa. Kuko akenshi na kenshi iyo umugabo n'uyu musore n'inkumi bakundana, ndakubwira ngo umusore abakunda inkumi ngira ngo bingana n'ijana cyangwa 200%, mu gihe inkumi bikureba gutyo gusa. Ariko iyo bigeze mu rugo birahinduka, umugore atangira gukunda umugabo cyane, kandi akamukunda umugabo atangiye kumuhara rugo. Rumva ibintu bibi, ibintu bibi cyane. Ubimushyira amata birimo, yamara kubijyamo ukamutera inkokora, ukajya uvuga ngo ndinanire, ugashyira inkokora inyuma ngo atagukoraho. Imana rero niko kubwira abantu ngo wabima anfaku. Urumva kweri umugabo yaragutanzeho ibyo bintu si ikibazo kumusuzugura? Wallahi niyo yakwica mu Buyisilamu ntago bamukatira urwo gupfa. Urumva ahenze bingana iki? Urumva ukuntu ahenze? Ahubwo ni ukwirirwa uhungiza n'isazi ukayirukana. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yajyaga arwana n'isazi zaguye ku mugore we, akayirukankana ati toka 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 toka, ntugakoreho ku mugore wanjye kubera ko arahenze. None Imana iti wabima anfaku, no kubera imitungo yabo babatanzeho. Izo ni impamvu ebyiri. Aya irakomeza ikavuga iti wallati takhafuna nushuzahunna, n'abazabasuzugura. Umuntu yatanze amazahabu, yatanze amamodoka yamaze mu nganda, ahora ahagaze mu mirenge mu miyenzi imibu yaramumaze, yaguze amatelefoni atagira uko angana, warangiza ukamusuzugura.
wallati takhafuna nushuzahunna nabazaba suzugura muri abo bagore fa'idhuhunna munetiraranye eh muzabanze mubahe inyigisho ubigishe ubere cyo umugore afata umugabo hari umukobwa waje kwa rasul sallallahu alaihi wasallam arambwira ati ya rasulallah ngiye mfite umufiance mwiza pe ukundi dini ufite imico myiza ni n'umusore mwiza ariko sinshaka gushaka umugabo ntazi icyo nshinzwe mu rugo rw'umugabo mbwira uko nzitwara mu rugo rw'umugabo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam arambwira ati rero mva mukobwa ati niyo umugabo yaba ninda amashyira mu mazuru avanze n'amaraso ibimyira binuka cyane ukabinyunyuza ukoresheje ururimi rw'umunwa wawe ukanyunyuza umira uganiza ururimi rwawe mu zuru rye ukaryoza rikarinda ricya uzaba utaruzuza uburenganzira bw'umugabo wawe bivuga ngo ihaki y'umugabo ku mugore we ntabwo ijya yuzura nuko basabira ku Mana gusa tukajya tubasabira ku Mana ngo Allah aborohereze iki kintu uracyumva gutyo arangije aramubwira ati umugabo wawe ni bejuru ryawe umugabo wawe ni uzaguha uburenganzira bwo kujya mu ijuru ni nawe uzaguha uburenganzira bwo ni nawe uzagushyira mu muriro umugabo wawe umaze kumva uko bigenze ngo niba basuzugura hamwe n'izo mvune zose ewe se namwe mwarazivunitse mvune zingana gutyo ra mutereta mwarazivunitse ariko wendi ziri mu rwego rwacu natwe twarazivunitse ndabyibuka nanjye ndabyibuka usura buri mugoroba ujyana utunutu uvugama uvuga ibyo bita imitoma uvuga ibiki wazagira amahirwe ukabona birabaye alhamdulillah uretse ko twe tutarana hararukwa Allah twongereremo baraka noneho ngo niba basuzugura muzabanze mubaha amawayiza umubwire nk'iyo hadisi nkubwiye nk'iyo n'izindi nyinshi zisa nayo umubwire niyo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yavuze ngo iyaba nari mfite ububasha bwo gutegeka umuntu akubamira undi nari gutegeka umugore akajya yubamira umugabo we ugasujuda imbere ye ugasujuda nk'uko usujudira Imana atari ko basi nta muntu wemerewe gusujudirwa uretse Allah subhanahu wa ta'ala ngo niba basuzugura rero muzabaha amawayiza nubona amawayiza yanze umucyahe kuko Imana izi ukuntu yabaremye ishobora kuba izi ko kumucyaha bifite umumaro icyangombwa ntiwatinyaka gukubita ntiyakurusha ingufu uretse ko hari abagore b'ibyuma babakubita ngo hari abagore babadiha kwelkwe cyangwa akakuzirika imigozi n'ijoro usinziriye akaguha koko hanyuma n'ibyanga muzabakubite ariko avuga gukubita adarbu khayru mubarrahi yababwiye gukubita bidakomeretsa gukubita bidatera imibyimba ni ukuvuga ngo ni ukugira ngo agushyireho kashe y'ubushize bw'isoni gusa uzanagaragare ku munsi w'imperuka uti uyu yari ishyano kuko ahakoze ntihasibangana mpaka kiyama uzaba ukihafite hanyuma nubona byanze hari ikindi cyamubabaza kurushaho uzamwimuke mu gitanda ewa usasa agasambi hasi wiryamire arare mu gitanda cye wenyine simbizi ko yasinzira ntabwo mbihamya ko yasinzira muzabimuke mu gitanda ariko apana kwimuka mu nzu aryama hana uryama ukumbagare hasi ntagukoreho abagore benshi bamaze kumarana imyaka myinshi n'abagabo iyo umugabo adahari yumva aho umugabo yararyamye hari imbeho yumva hakonje uko akangutse yigira hino ngo yumve ko yegera ahantu hashyushye umureke arari wenyine ibyo nibyanga zaba yakwanze pe n'umuhama wayiza ntiyumve ukamukubita ntiyumve azaba yakwanga ukamwimuka ntiyumve simbizi mbanze umugore wese utinya Imana atatumije iryo joro ricya watumara icya oya ambwira uti basi turabiretse
cyangwa reka basi nanjye niyiziraho kugasambi niba ariho wahise mutwiryana. Noneho ibyo byose ni byanga 135. Ubuyisilamu ntabwo butegeka abantu kubana nabi kukaramata. Twemerewe kubana ku neza, kandi igihe byanze biba byanze. Umugabo afite uburenganzira bwo gufata umwanzuro ati singushoboye, kandi nyamuta ryuharira abandi. N'umugore afite uburenganzira bwo kuvuga ati ndumva ntagushoboye. Gutandukana ntabwo ari icyaha mu Buyisilamu, ahubwo kwihambira naho ni naho ririya sezerano rya leta rigiye kuba haramu. Sasa abantu bihambiranaho mpaka bagakubitana amashoka ya nini? Wallah Allah yaremye abagore benshi pe, we niba utanshaka agenda, abandi baraza biruka. Sibyo ra? Ufite amabuye aribwa n'imbwa. Allah wallah ugiye abandi bahita baproshinga uwo munsi uwo munsi. Wowe ufite inyungu ki mpaka umugabo agukubita ishoka? Mureka agende, wallahi nagende abandi baraza biruka. Ibyo ari byo byose Islam ibanisha abantu ku rukundo rushingiye ku gutinya Imana. Ariko ntabwo ibanisha abantu ngo yarasinye mu murenge he utakufa kandi n'upfuza ajya muri jahanama. Ngo 135 ngo nimuramuka noneho watanze amawayiza byaranze, warakubise byaranze, waramwimutse byaranze, wa in khiftum shikakan bainihuma, niba mugeze aho mubona ko abantu badashobora guhuza, birashoboka ntibibaho abantu kabahuza ugasa nkaho ari uguhuza icyuma n'igiti ukoresheje imiyenzi, ibintu byafatana ugahoma bikango. Fabatu hakama min ahlihi, muzahamagara umushahidi mu muryango w'umugabo n'umushahidi mu muryango w'umugore babicaze, niba babatumvikanye mubatandukanye. Urumva ko urugendo rugeze. Abayisilamu rero bakunda abagore babo cyane, n'Imana subhanahu wa ta'ala yabidushyigikiyemo, yatubwiye ngo ibintu byose biri ku mugore isha